zamukana none bazi kibaki ayewa ayoyoyo polo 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 uje Macedonia we uje Macedonia we uje Macedonia we uje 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 ndamukumbuye Frank kadutange haleluya igere ya Arizona nibisi yarumvisi jambo jimana mazikabaho namagufa yari yunye nayo akumbi ryo jambo abone ubuzima bwana sefi amen kadutange haleluya zibiri Frank azokorera ubukwe muri Afrika tuzobutahe siko bimeze kuraseka ufite visa se aho ceceka zite nibisi yarumvishije ijambo ry'ima yamarika gira gute ikabaho tuzamuri manishwe amaze tugiye kubyina mukunga usukuye ariko muri saho uko abantu bose nabashitse soko ibora ndi mwoko mamasha ko murabona abantu bangana gutya babatekereje mwasuwe kabisa nima dukomera amashimwe ne data umaze kutugezaho ijambo ry'Imana ubarikiwe sana taribagirwa turashimira itorero Imana ibaheza umugisha twabanye kuva kuwa gatanu uyu mukutano waje utunguranye ariko wagenze neza ku buryo wonadubura tutogira uruhuha siko bimeze sinzi impamvu imikutano itakidubura yikigena tawe umenye ariko reka turebe uko bwira rero bishop na madame niko ndamayiza zavuka ngo naba imana baheza umugisha le presenta na madame naba imana baheza umugisha umuvandimwe Paul mu mukomera amashi niwe wateguye uyu mukutano yasabye bishop ruhusha ararumuheza ategura umutukutano ubarikiwe paka ushangare imana iguheza umugisha na madame nabana nibyawe byose numukutano wa Paul waje utunguranye pasteli wayoboye aba pasteli bose ndabizi ko muri inshuti na naba madamu banyu Imana baheze umugisha isoko ibohora muri rusange mwese Imana baheze umugisha abavandimwe bose baje Imana baheze umugisha wa nukusengira umutima ari wari wampamagara ngo ndeke kumwambara keretse ndimo serum ariko sinoreka kwambara undi muntu wacu rero mwagize neza Imana ibaheze umugisha ruboneka afate mikoro atuyobore mu mukunga atuyobore mu mukunga arayifite n'uyu mwene data hotare nawe ni umuririnzi wa muheze mikoro abekinge ruboneka asigaye seri sharare polo uche Tu Macedonia Polo uche Polo uche Que tu Macedonia Polo uche Polo uche Polo Polo uche Polo uche Polo uche Polo uche Macedonia
Ponaye Katele Muka Kwenda Samaria Filiponaye Katele Muka Kwenda Samaria Na sisi leo tuna ubiri Kwa taifa lote la Mungu Na sisi leo
Bana sifu musubira mureke kwicara ndabaheza ijambo mufite uruhe ruhu ndabaha ijambo kandi minota ukomeza urebe neza ucire siri gutya ndabaha ijambo stage naje musa dushimye imana ko mu gitondo tutagiye ngo dusiga abandi twagize ibihe byiza mu gitondo umutima wa kandi umva none kwa nubyo ndagusa nkamanica ariko turaje nike buto hari cyo nari ngiye kuvuga abantu bazi kuvuza amapendo baza baje imbere abazi kuvuza ipendo baza baje apana ari umuje je wenza mvuza ipendo ariko iyo umuntu yegeranye n'utazi kuvuza ipendo azananirwa kuvuza umuntu uzi kuvuza ipendo yipange ha barizi neza barishire ku murongo utarizi yigire ku ruhande ruboneka kamusore mushaha gutya nabandi biyaminiye nanje bashakira ibyiza rizi kuvuga neza bari impeze nitumara duhudume zengine cyacu kidogo dakika cyacu kidogo nitumara bwira mugenzi wawe ngo turarye ijambo ndabaheza murahaga dongera hariya mwene data yarageze umuntu atahana impishiye none Daudi hajya twari tugeze kandi umukunga w'ipendo uratandukanye n'umukunga wo gusimbuka ubugingo kandi urabise dushorere rero duheze umukunga neza zamuka zamuka barikiwe sana mwami Yesu we mana yo mu buturo bwo mwinjuru we turi mwisi munsi intebe z'ibirenge byawe ma tugiriwe amahirwe yakanya gatoya nkaka udutishije kugira ngo tukunezererwe icubahiro kibica emere usubane natwe muri uyu mwaka tugiye kuvuga ijambo rya tabari twebwe ma umvikano kizaba
tabari twebwe papa mongela riba kema umva mvuko frank yavuze nibisi yarumvisi jambo kimana ishari masikala ho namagufa yariyumye nayo akumbi ryo jambo abona ubuzima iryo jambo pima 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 iryo ryasuye umwana wa yayiro abona ubuzima zamuka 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 ariko imana isura izina rya yesu arizona we ibisi yarumvise ijambo ry'imana maze ikabaho n'amagufa yariyumye nayo akumva iryo jambo abona ubuzima iryo jambo iryo ryasuye umwana wa yayiro abona ubuzima amarira urira urira none ugobuwana nawe inambarugwana kamera tombre ndeva sangolo barikashi ugobuwana saburugaza amarira urira urira none ugobuwana nawe tumbira wa tumbira ye iwa Gisha ruhara ndamukumbuye Frank kadutange hari ruigere Arizona Nibisi yarumvise ijambo ry'Imana maze ikabaho n'amagufa yariyumye nayo akumva iryo jambo abona ubuzima iryo jambo niryo ryasuye umwana wa yayiro ibisi yarumvise ijambo ry'Imana maze ikabaho n'amagufwa yariyumye nayo akumva iryo jambo abona ubuzima iryo jambo iryo ryasuye umwana wa yayiro abona ubuzima amarira urira urira none ugobuwana bwawe bw'ejo intambara urwana urwana none ugobuwana bwawe bw'ejo tumbira wa tumbira iwa Bwana asifiwe. Amen. Kadutange hariya zibiri. Frank azokorera ubukwe muri Afrika. Tuzobutahe. Siko bimeze? Kuraseka ufite visa se? Aho, ceceka. Zite. Nibisi yarumvishije ijambo ry'Imana. Marika gira gute ikabaho tuzamuri manishwa hallelujah amen turagandira ijambo rivuga ngo gushira ibintu kumugaragara azara hakika unyi kwa mumenye kirinda ndyo jambo tuke kuganira ikibereye aho aho ikibereye hijya hijya ikibereye munindani muninda azara niyo jambo turubagana nakusi usikaye mbali na sisi kwani wewe ni kimbilio letu warehemu watu wako papa dunia inatusumbua sana kimbilio
bizazi vyote kimbilio letu ni wewe bizazi vyote hallelujah hallelujah ruboneka na dusomera jambo ryima yo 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 kuria kuria tresoro nikuki mushakira umuzima mubafuye oya umuremyi wa jariho muri kumwe na mwanafunzi ruka bugingo igitabo cyaruka takayonyesha maisha ya kila mwanadamu igice ni cya gatandatu umurongo wa 44 kageza ku murongo wa 45 igice cya gatandatu 44 gushika kuri 45 mana ushoboze uyu mwanya bampa Bibiri ravuze ngo igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacu igiti cyose iyo usohose gusuka abona umwembe uzumenye ko kiriya giti ari cy'umwembe iyo urangije kimunyomoro uzumenye ko kiriya giti cera ibinyomoro iyo urangije neza neza ukabona nambaye costume uzumenye ko ndi umugabo umugore yambara igitengo kamenye ko ari umugore igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacu Sinema hiyo itaonyesha kutoa ushuhuda we kwa kila jambo ulilotenda huko duniani Nanzurangize data Aho Sinema hiyo itaonyesha kutoa ushuhuda we kwa kila jambo ulilotenda huko duniani Somali Watu wengi watalia na kusaga meno ukiambiwa umechelewa ndio umekwisha Kema Prima ya Tangira neza Igiti cyose kimenyekanishwa n'imbuto zacu Igiti cyose kiza kimenyekanishwa n'imbuto zacu guyereka nzanitwa umuvuga butumwa kubera kuko ndu muvuga butumwa Dishari bamuhaye kuririmba kubera kuko ari umuririmbyi Turumvikanye neza Igiti cyose kiza kimenyekanishwa n'imbuto zacu Tema aho Tiba soroma imbuto z'umutini kumugenge Tibibako tawateye umwembe ngo asarure ikinyomo Cangwa imisabibu kumifatangwe Tinzoshoboka ntawateye inyanya ngo asarure ibishimbo Umuntu mwiza atanga ibyiza abikuye mu butunzi bw'ibyiza Omoro banda tombre de fine ko mu mutima we kuta tu Tele mari de safini tandre Sangono marte Prejeni san forme de tandre Fatwa wate we daimo Arko Zamuka nano ne bazi kibaki Ayiwa Polo Uje Macedonia we Uje Macedonia we Uje Macedonia we mukutano muramukutano we so mu murongo wa 45 usubiremo papa umuntu mwiza baba we atanga ibyiza abikuye mu butunzi bwiza bwo mu mutima we none dore check itond pore bazavuga ko watanze isumu kubera iki
Nicho fit. Imazamu kaka kuba samba nye kuberik. Nibzo fit. Yesu tarahangura abantu ngo bazane inkono. Paper tonda gira ngo ari kagira hefu mbonyeje kwa komeza urugendo kwa rurasharurerure karahunga sinza ho tuyagaruke boss kwa rashitsa karibuni custom urumukiriya w'igitara turakuyegereje ndoboneka we soreza soreza muri timoto yo papa turamara kuri kirya gice cha 45 tuhasubire oya asigaya kandi hef na mtu mzuri ana penyanya chenye yako nacho na mwingine mubaya na konga ako ka mubaya gabo kavuge ni bamara umuntu atangisha fite no muntu mubi no muntu mubi atanga ibibi abikuye mu butunzi bwe bumi uzushaka gutanga ibyiza ugira ibibi kubereke niba ugira ubusambanyo uzutanga ubusambanyo uzushaka kwita umuyumbu urumusamba nyigute kama wawe ni mucawe peyana ucawe uzuja gushaka imbaraga naho bazahantuza tuzi imintu biza bibera umuntu mwiza atanga icyiza numubi na watanga ikibi ariko ikibazo dufite nuko abafite ibintu bifuza gutanga ibyiza ntazo bagira turuzuri nokote fite uburenganzira bwo kuritanga kuko ndarifite ariko kontake ntayo mfite ariko bishop arayifite yo itanga niwe none uherejwe niki umuntu mwiza azatanga icyiza n'umuntu mubi nawe azatanga ikibi ngo baragututse abayumbe abayumbe ngo baragututse ngo yaye ngo abayumbe barantutse bagutuki iki baba kuharangi iki baba vuzibzugira kuragira ngo aruwonshinja ngo nagonza umuntu ndamugonga ari kinyabiziga ngira ko murabona ko polisi yonyandikira ishi ariko polo yosoka gucya yagonga ipoto bakamwandikira ariko ndahumye shanyu ka diamond tuzamuri manishi we haleluya tema umuntu mwiza lawe torero kimana we umuntu azatangisha ngira ni nizonge so zitwishe n'ubusambanyi ukifuza gutanga ubuyumbe kandi ugira uburozi genda ubanze uhindukire numara guhindukire uzoza utanga ibyiza mu gihe utarahindukira komeza utanga ibibi kuko nibyugira bifuza kuba gukomera amashi wowe ni mucaho musambaje pep to kuba gushekerere ngo nibasa gushekerera ngo uzosoka ngo mwikanise uzinyirira ikanisa ari kuramuza uzimisa umari yatewe ukamugagara mu gitondo na nimugoroba ngo nibagukoraho ngo uzosoka soka hanze yabimbwa n'abaruso iyi ni kanisa la Mungu iri ni torero ry'Imana bishop Imana yamuhaye kuragira uno mukumbira kin afite sebuja ariko kamusanga ngo ngo yakakaye ngo mbikarisa ngo jarex wo arex uramuzige yahamagawe waruhara igihe wafatiwe waruhara antu baje nyuma nk'imvura tumenye ku bintu byagize akazamu
Maria na yumva yago anaso anaso menwa Maria na yumva yago anaso menwa mwezi kwinda tu umuganda gaburiye likwandikwa imwamania mwezi kwinda tu umuganda gaburiye likwandikwa imwamania ugaboneka ninda Ugabu tumwana Ugabone kaninda Tege Maria na yumfa yako Anaso menwa Maria na yumfa yako Anaso menwa Aywe Maria na yumfa yako Anaso menwa Maria na yumfa yako Pima tombe de sanimera Yaya Tugira kushi Darondo kwenye misi nari guys, tusamuli. Zoreza mwifanjiri ya Timote. Ibaruwa Paulo ya ndisi. Timote wakanga. Iyinga yose, rigashira tusavuze kuri Paulo. Igice cya gatanu baba. Umurongo wa. Wa makumyabiri wonyi. Timote yo wa mbere baba. Isi zandiko ya zandiki. Yego andikiye rimwe n'urwandiko rwa Tito. Narabibabwiye sinzi niba ari hano kwa gatanu narababwiye ngo Paulo mu nzandiko yose zanditse yagizemo zitatu zero banura Timoteo wa mbere wa kabiri Tito yabyandikiye amatorero n'abayobozi b'itorero izindi nzandiko zose yageza yandika muri rusange ariko Timoteo wa mbere na Tito nizo yasohoye mbere uti Timoteo wa kabiri azanyuma yandikiye itorero n'abayobozi b'itorero Yaravuye Efeso amazi imyaka ibiri ngo abona kuko bitakiri ngombwa gusubirayo yandikira Paulo ibaru niyo mpamvu yama yandika ngo nanditse n'ukwanje kuboko ngo banze weza abantu ishingano tuzomubona Paulo we mana we zobe mu gipango kimwe na baba Zimwe zagendeye Roma tuzabona Paulo wavugiye imana amarembo ni yuguru kwawe tuzabona twarizi imana mwishurwe Zimwe zagendeye Tanzania we aiwe tuzabona Magufuli watarami imana amarembo ni yuguru kwawe One mana we One Magufuli Tarabibana Amarebo Yuhuwa Kodata wachu na wari yomijuru Tuzamu Bana sifu Hasome papa Ibisha bitanu murongo wa makumyabiri Yaragiye none ashobora kuba ari kumwe na Paulo abadukurikirana Turabatangije aho bari Abakora ibyaha ubahanire mu maso ya bose. Abakora tegera refera vice refera pasteri presida wakora hari presida wa ministeri. Abakora ibyaha ubahanire mu maso y'abantu. Umuntu ari mukuja kwihana bakamugurira juice cyaka ikarangirira iri. Ikaho iri mu gutanga imbabazi. Ya indi ngo hajye ngo ni cocktail na cocktail. Cocktail. Mura kokte Haso soma neza umfe Paulo yari kubwira Timoteo amubwira kubijanye n'itorero rya Efeso Abakora ibyaha ubahanire mu maso ya bose Abakora ibyaha ubahanire mu maso ya bose yeme ni gute kuko niki kwa mwikanisa batagitenga jampo mwabayike ibyaha byarashize Munta sigatenge gwiri yabakamubabaririri. Muntu wa mutengera kanabera bakamubabarira kanabera. Restora musimaniyam. Kwarando azababarira umuntu. Soza kanyuma karangise. Kugira ngo abandi nabo batinye kugira impamvu yabivuze gutyo ngo nukugira ngo nabandi batinye impamvu abantu batagitinya gukora icyaha nuko na wawundi wagikoze ntacho bigeze bamukora
tangiri itorero yahabaye ndareka kunwa kandi na jantejo yarangwe yitwara turi kumwe ntacu bamutwaye gutse ndareka gusambana na runaka yarakuye minda ntacu bamutwaye ndareka kwiba ejo bundi narindi kumwe na runaka gafite ifaranga kiba kibagira icyo bamutwara mushiri ibintu azara nicho kitumaze nicho kitumaze ikimenya message mu materaniro ruswa yinjira mu materaniro yuswa yinjira mu pasteur yinjira mu ba president yinjira mu bayobozi umuntu asigaye akora icya kagisabira imbabazi hamafaranga na juice mapepo yatwinjiranye aramubwira ngo Timoteo we umukumbi wanje hakika ya Mungu nguzokora icya uzo muhanire mu ruhame rw'abantu iki ko muhere mweguke amaraso ya Yesu niyo yoza abantu imitima yabo nukwiyamburiyo nyambaro mibi Yesu akwambikiye ukwe wogezwe na Yesu aywe watuganizwe na maraso harubwo ya kuwagisha maraso yo Yesu nyambaro yawe yawe yera ibintu byarahishwe inama kwigishwa yeme umuntu azatengwa muri kwigishwa akazasanga mu ikanisa ntibakimuha kwigisha ntibakimuha kubwiriza niki naho bagira muri restaurant ngo bashobora mutenga akiko turashisoka ibohora mana we kangire ndeyo kubazongera kudutume noje kwishye isoko yivuga butumwa niko ngo bari mu kuvuga parawa yandikira abagalati yarababwira ngo itumwa itarahamagawe n'abantu nta makuru yigaza abantu imesikia sauti ya Mungu mimi peke ubwo nerekezaga i Damasiko ngo numva ijwi rimpamagara rimbwira ngo Sawuli we undenganyiriza iki muzamumva uko bibiliya zivuga niba abantu bagira bibiliya zihuye bose sinzame umuntu nakora ikibi bamutereke hano bamubwire ngo runaka twamenye amakuru ye kuko yasambaye none itorero turaguhagaritse uzoza uje gusaba abashumba imbabazi wongerwa bari kugaruka mu mukumbi w'Imana ariko amacakubiri dufite bamwe banze kugaruka kubera kuko babonye abandi bakoze icyaha ariko ntambinduka yabana dutumye abapagani batinjira bahagaze ku muryango kubera kuko iyo turi hanze tuzadusa nabo niko Pahoro yabwiye Tito aramubwira ngo icyatumye ngo usigaze ikerete ngo ni ukugira ngo utunganye uzasigaye bidatunganije ngo abantu b'ikerete ngo bavuga yuko bazimana ngo ariko bayihakanisha ibyo bakora biri mu bintu 38 byatumye Pawulo asigaza ati tikerete titwo bivuga sinaje muri seminari niko bimeze ariko kubera kuko ibintu turi mu gukenera ngo bifinyafinywe niyo mpamvu mubi yabaye mwiza siko se bimeze umukire wa mwikanisa agira ijambo umukene ni umurozi minisitari watanze ifaranga nyinshi niwe bemera wa wundi utagira n'igicara ari kuba ku mavi nta jambo agira muri minisiteri mwebwe muzobazwa ibintu bikomeye
Navuze nabi Mugutano sentu ushize Kumbuye imana Kumbuye abera Kumbuye Amusozi we Fituru kumbuzi bagenzi Gwishi mumutima wanje we Akika Kumbuye imana Ayiwe Kumbuye abera Kumbuye wa musozi we Habari toro romana we Kumbuye kuzarebana na Yesu tu Nagitandukana Kumbuye kuzarebana na Yesu tu Nagitandukana Hallelujah! Hallelujah! Haruru arahandi tuzola ruaneka we Dio! Tuba tagichira ni manza yawa we Umunda ngo yamututse yagira gucyango yagira none dukoresha iri ijambo arico twavuze kitandise mu ijambo ry'Imana ibiriya yavuze ngo umuntu mwiza atanga iciza wamaze abantu warabamaze ariko ukaza ukenera ngo bagushime bagushimira iki waramaze abantu umuntu wari mu kumweza inshingano ngo nuko agira abako babiri hanze ko muraseka sibyo harimo kwa mari cyazo umuntu akamubwira ati mfite abakuba biri hanze murambu bu pasti ni mutampa ndacamo abana baranyohereza ifaranga mfungure icanje kimina o o o o o o o e shopwe Kumbuye imana kumbuye abera kumbuye musozi ariko ma tuzoja mwijuruwa we tuzoja mwijuru tuzotarama mwijuru tuzotarama abera abera tumaze kudibuka gute kandi ngo igitangaza yewe pasteur we ngo mwijuru bazabicaza ro babazimana ngo se babandi bari hehe buri gitondo bazabakomanga bakamubwira ngo dukeneye baguyerekine Yes akababwira ngo hariho abandi bantu batarahindukira ko ndashaka kubazana icyarimo uzi ko batukerereje ariko tuba twaragiye n'abantu badukerereje ariko ke itorero baryarasumwe igitaramo cyari gishushe baramye imana we ngo ibihe byose we Ama serafin ama karupi we baturu we nawe uragahora ho we igitaramo cyari gishushe we barani mana we ibihe byose we ama serafin ama karupi we baturu we nawe uragahora ho uri chungu Bonera mama goro kukawe Amituri wowe Uri chungu Bonera mama goro kukawe Eni metrande ma Hawala Bona sifu Inama mwijuri raterana Bashaka uburyo we Kutuchungura we Abura nume karosi ndare Yayuda Yesu we Aritanga we Inama mijuri laterana Bashaku ujo we Kutuchungura we Abura nume karosi ndare Yoho we wagize neza kwitanga daso shibana sifu kino mendre deva mose garbisha ndimo kumva ko nzotarama sindi mukumenya ibintu mana baramye mana we Jesus,
nawe guwa ruyo wicho gitara habwirije ndese ushoboka kuba na Paul ari watanze umugati wege savuga ngo amatwi iwe ngo amatwi ntarambira abantu ati mwabonye kuya tibutse hari abantu gabatazi kujya makuru ya utuku bagamaba ngo utuku no munebwe uzosoma igitabo urebe igihe yari yataramiye bibiliya zivuga ngo bahageze ku gitondo cy'undi munsi ngo undi munsi uratambuka ngo bahuruka mu kindi gitondo cy'undi munsi wa gatatu kandi ngo igitangaza ngo barakantu hejuru mukumba ko hejuru ngo gafunganye ngo kakabamicuye kakagira n'inzara kandi ngo igitangaza ngo akanga gusohoka ngo atagira ijambo rya Pahoro ngo Pahoro nawe ari bibivumeza kumiyisi abasamuwe kubwo kwizera kwabo baririmo we abemeye gutanga abana babo baririmo we abaserera bambaye impuzi intama baranyazwa ibyabo baririmo we wibwira yuko Imana yogira irungu yawe iri kumwe na Yobu na Daniyeli na Nowa we ariko yememe ngo aravuga ngo se nota amagambo ya Pawulo guteka musore we ngo yigire inama yo kuvuga ngo rekaje mu idirisha yumve oxygen ngo ariko amakuru ya Pawulo ntagire gute ngo ariko amakuru ya Pawulo ngo ahure n'umuyaga ngo aba ibineza neza mu mubiri wa utuku akashika usingise ngo arasinzira acha utuku yakoze ngo arasinzira ngo agisinzira ngo aratibuka uzosoma igitabo bibiliya zivuga ngo haba kajagari ngo babwira Pawulo ngo uyeza na utarama ngo abantu bagacikana mu gitaramo Pawulo arabaza ngo se habaye iki bamubwira amakuru ngo abigenze uko utuku yabigenje ngo aja mu idirisha ngo amugwa hejuru Pawulo nawe erega za gahunda zaherekera mureke dukore gahunda none uyu mugoroba operation zahereke ngo yamamugwa hejuru ukuboko kukundi amugwa hejuru uzosoma igitabo ngo amubasubiza ari muzima ngo amuzamure haruguru ngo amuha ku gatsima rage aramubwira ngo n'inzara yari kwishe data ariko igitaramo cyo wari watarana amukura mu rupfu ngo abasubiza utuku ari muzima Nere mu buto bwanje niruka inyuma y'imisa ariko iransize we nabazi cyangwa tuta kona kwiruka inyuma y'imisi tisinge we negere n'abakambwe ngo bangiri na misumbi zindi mu buzima je ne jamais trouvé La réponse que je fais, je n'ai jamais trouvé. La réponse que je fais. Tangola, tangola, tani me di me trande vo. Hakuruka mukuzi wa jewe. Vino tujane dori tumbari la shize. Umurava urabije kwisi igiye cyo kuzuyo kirageze we ngwino tujane mugenzi we iyo tujane heza kurutaho dutuye tuzabana na jambo maza duhi jambo tuvugi jambo Wow!